Ukorera ra? Ntayo nkorera. Ubu se uwo hasi ndi gukorera umuntu? Uri? Ndi gukorera nishyura. Wishyura? Wishyura iki se? None ubu sinariye, hari ayo mfite. Nese wayarishije? Nk'umunwa. Oya, nese wahira urugo? Hmm? Niko Angeli, ngo mwabaye iki? Ngo mwabaye iki? Ngo mwabaye abagabo n'abagore? Ababyeyi. Kugira ngo twarabyaye dani twe duhaha. Oya, murabeshya. Nese wahaha ufite imyaka 5? 5 se ubu niyo mfite ko nashaje umubyeyi. Niko Angeli, ntafite nk'imyaka 6? 7. Manuma akaba afite 2. Manuma? Abantu baseka akiri umwana. None ubwo se Angelique yaba afite 6, Manuma afite ingano? Afite 3. Yego pe. Wose uwo mubirekada. Harya wewe witwa ngo iki? Witwa nde? Njyewe nitwa Masengesho. Witwa Masengesho. Gusa amafaranga uri bukuremo urayakoresha iki? Amafaranga? Nzira pe. Ndayatanga muri sosiyete. Muri sosiyete? Nese umuntu w'umunyeshuri ukiga ajya muri sosiyete? None se ubwo wareka kujya muri sosiyete ukajya ubona uvuga wajya ubona ayikayi n'ikaramu gute utagiye muri sosiyete? Ese ubwo umunyeshuri abona amafaranga? Jeri, Jeri, tubwire. Ya, tubwire. Angelique bari kumfatira ibigiri. Dore cyangwa.